imbere Kicukiro ikigo cyitwa Groupe Scolaire ya Kicukiro nyine byo kugana n'abanyeshuri baho batubwire ubuzima babayeho ku ishuri bijyanye no kwikinyuga ndetse no kwiga amasiyansi itandukanye n'ibindi byinshi bitandukanye by'abanyeshuri. Maze kubabwira rero twatembereye Kicukiro ndi kumwe n'abanyeshuri baragenda batwibwira n'icyo biga. Witwa nde? Witwa Mugabereke. Sina 5 Heg. Yes. Nitwa Mukunzi Gisele, Sina 5 RF ndimo n'ubuvanganzo. Nanjye nitwa Mugisha Stephen, niga indimi n'ubuvanganzo. Bamwe bati twiga indimi n'ubuvanganzo, abandi bati twiga Heg. Mu by'ukuri wumva nyine kwiga hari abana biga amasiyanse, hari n'abiga ibyo bita technique. Umwe mubarizwa mu cyiciro ni science ni technique. Science. Mwebwe? Language. Hanyuma bajya bavuga ngo hari ukuntu ababyeyi bahitiramo abana icyo kwiga, bavuga bati umwana wanjye kubera ko ndi umuganga agomba kuzankurikiza. Ubundi mwumva koko umubyeyi akwiye guhitiramo umwana icyo agomba kwiga? Oya. Kubera ko umubyeyi no mu buzima bwo hanze ntabwo ukomeza, kubera ko umubyeyi nta aguhitiramo icyo wiga ariko ntagaguhitiramo icyo uzaba cyo, n'ubuzima bwo hanze urakomeza ugakora wenyine, ubwo umunyeshuri cyangwa se umwana agomba guhitamo ibintu areba ashoboye kandi bizamugirira umumaro. Wowe ujya guhitamo kwiga nyine indimi, wumvaga nyine ninde wagufashe guhitamo? Nta muntu wigeze umfasha guhitamo kwiga indimi. Nakundaga umwuga w'umunyamakuru cyane. Wumva wifuza kuzaba umunyamakuru? Cyane. Ujya guhitamo wowe kwiga indimi, ninde waguhitiyemo? Ese ubundi umubyeyi ni ngombwa ko ahitiramo umwana icyo agomba kwiga? Ku giti cyanjye njye mba numva umunyeshuri agomba kwihitiramo, kuko niwe uteganya kuzagira icyaba, ntabwo umubyeyi aguteganyiriza ko ngo uzaba icyo uzaba iki. We araguhereza icyo akubwira icyo yifuza ko wazaba cyo, ukagisigasira cyangwa se wowe ukamwereka icyo wifuza kuzaba cyo. So iyo njya guhitamo kwiga indimi narazikundaga cyane, numvaga kuvuga Icyongereza n'Igifaransa ari ibintu nifuza ko byazamfasha no mu gihe cyanjye kizaza, nk'uko mugenzi wanjye yabivuze nyine. Nanjye nkaba ndi umuntu ukunda itangazamakuru cyane, kandi kuba umunyamakuru nyine wenda bisaba kuba uzi nk'indimi, ikindi wenda ukakomeza itangazamakuru muri kaminuza. Ese ubundi buriya ntabwo ushobora wenda kuzaba umuntu nyine usemura, kuki wahisemo kumva ko waba umunyamakuru? Kuko abantu bose bize lettre ntabwo ariko baba Of course, ariko mu buzima umuntu agira intego, kandi intego yawe si ngombwa ngo uyivange n'ikindi kintu. So iyo ufokasinze ku ntego imwe bigufasha kuyigera, ariko iyo ibivanze ari byinshi birakuvanga. Ariko iyo utumbira kimwe kandi wizeye ko kizacamo. Bakunze kuvuga rero ko abantu ibi byanyu babyita ibisosi, murabizi ko mwiga nyine imiboroko, nta mibare, nta bintu byinshi babikomeye mwiga. Mubona nyine abantu biga science ari iki mubarusha? Kirahari kuko iyo umuntu ajya guhitamo aba afite impamvu, amahitamo ye n'impamvu zabyo. Rero nta somo riba ry'igisosi, kereka ikintu cy'igisosi ntabwo kiba cyaragiyeho. Rero niyo mpamvu hari ibyo tubarusha byinshi cyane, nkanjye niga amateka menya events nziza cyangwa ziba zarabayeho, nkiga ubukungu. Mu buzima isi iragengwa n'ubukungu, amafaranga n'ibyo dukora n'ubuzima tubamo byose ni amafaranga. Ikindi niga ubumenyi bw'isi, kumenya uko isi iteye. Ubwo urumva rero nta mu masomo niga yose, yes, nta somo ry'isosiyete. Aravuga ko abarusha amateka, abarusha kumenya isi nyine. Mwebwe mwumva mu murusha iki? Bakunda no kuvuga ko abantu biga nyine indimi ngo abari abaswa. No, abantu biga indimi ntabwo ari abaswa. Njye ikintu numva ndusha abantu biga amasiyanse ni ukwisanzura nyine, nkavuga nk'aba open. Akenshi abantu biga amasiyanse usanga bifashe, no kuvuga kwabo ukumva ari ibintu bibagoye nyine. Ya, nabyo basi. Nkomereje kucyo yari avuze, n'ubundi kuba free muri Republic ni ibintu bibagora. Kandi muri iki gihe kugira ngo ubone akazi, waba muganga, waba iki mutwazi w'indege whatever, ariko bisaba ko ukora interview neza. Ariko imbere ako aba scientific ntabwo babishobora, nabyo bazi. Kandi abenshi batsindwa n'iki? Na interview. Kandi interview ni irya hano hanze.
ati interview ni yirya mu byukuri ashatse kuvuga ati interview niyo ituma upassing ugakomeza cyangwa se ukaba wabona ako kazi ndagira ngo tugaruke noneho tuganire kuri abo babyeyi kwari mu byose usanga ufite inzozi koko zo kuzaba uwo munyamakuru cyangwa se zo kwiga lettre akavuga ati nta kintu wavamo wa mwana we akaguhatira kujya kwiga ibyo utashakaga mu bitekerezaho iki niyihe nama mwagira ababyeyi niki nyine nuwe butumwe mwaha ababyeyi nari nabikubwiye umubyeyi ntago ubutumwa nyine nawe ahereza umubyeyi aguhitiramo icyo ukora ariko nagaguhitiramo icyo uzaba cyo nyine umubyeyi agomba kureka umwana icyo yumva kimurimo kimuri mu maraso akabiri cyakora niyo byaba ari gukina umupira akabireka kubera byo biba biri mu maraso kubera ushobora kubwira umwana akora ikintu kitamuri mu mutima ugasanga ni kwa gutsindwa nibyo bya gukora bya bindi atifuza kubera igitsure cy'umwana rero kugira ngo ukore neza no gukora ibintu wishimiye kandi unezerewe nibyo bituma uba nyine utsinda mu byo ushaka gukora byose ati umubyeyi aguhitiramo icyo nagakwiye guhitiramo icyo uziga ati kuko atari uzagenda uwugomba kuba umwe mu byumva muti nanje uko mbyumva nyine numva umubyeyi yakureka ukaba free ukihitiramo kugira ngo ejo nejo bundi naguhitiramo ugatsindwa utazamwitwaza icyo kandi uko mbyumva ese umubyeyi akubwiye ngo ajya kwiga iki nkanjye urugero ndi amwe ngo ajya kwiga science kandi mibare nashimi nta kintu rwose ndi zero urumva bayo kuba bakoze ubusa kandi kindi kuzazana diplome iriho zero cyangwa iriho amanota 9 naga ari amanota niyo mpamvu mbyagombye kureka ukihitiramo icyo wumva ushaka uzi kuko ni wowe uba mu ishuri turonko muzi ukuntu wayikoze ni wowe uvuga amanota amasomo aya nawe nabonye amanota yangaya so nize ibi ngibi muri A level nazatsinda gutya niwe rero uba wiyizi mind ya capacity yawe yes ngira ngo abanyeshuri tuganire murabumvishe bagiye biga mu myaka itandukanye ariko benshi bari mu wa gatanu ruva ko banitegura kurangiza amashuri yabo yisumbuye nawe mbibabwira rero turi muri group scolaire Kicukiro tubashe kugira amahirwe yo kubona umwe mu barezi bo muri kino kigo aratangira twibwira murakoze nitwa Camille ntawe higa nayo nkaba ndi umwarimu nkaba ndi n'umufasha muri departement ya discipline nkaba nigisha isomo ryo kwihangira imirimo senior 6 uti wigisha isomo ryo kwihangira imirimo muri senior 6 twaze tuganira n'abanyeshuri bamwe bakatubwira ko ubundi busanzwe bakunze kuvuga ngo umuntu wiga science n'uwiga imyuga ngo baba batandukanye kubera ko ngo wa science aba ari umuhanga ngo imyuga nta nibyo abantu babaswa batagize nyine ubwenge bw'ishuri wowe ubundi ubibona gute ni ukuvuga ngo ubundi umuntu yiga ikintu kizamugirira akamaro akakiga kandi hagendeye kuri politiki ya leta y'ibiriho hari igihe cyageze amasiyanse bitewe na gahunda ya leta yari igamijwe akaba aribo wabonaga ko ibyo bita muri urubyiruko rw'ubu ngubu guhitinga wabonaga ko amaseyanse ariyo kera tukiga wabonaga ko amaseyanse yari yagezweho ku buryo niyo umuntu yabaga atabishoboye kugira ngo yumve ko nawe yiga neza yagomba kujya kwiga science aho ku ubu ngubu gahunda ya leta ni ukwigisha abana ubumenyangiro ni ukwigisha umwana ibintu ku buryo ejo cyangwa ejo bundi azasohoka hari ikintu azi gukora ukiraho wowe ku giti cyawe utagende kuri gahunda ya leta ubona ubundi umuntu bari bakwiye kumuclassifya cyangwa se kumushyira ahantu ngo nuko ngo yize imyuga ngo ubwo ni umuswa ngo ko yize iby'ubumenyi bw'isi cyangwa se siyanse ubwo niwe muhanga ku giti cyawe ubundi ntago umuntu yiga ikintu kubera yuko hari undi wakimuhatiye ntago nemeranwa n'umuntu uwo ari wese wavuga ko kwiga imyuga yigwa n'umuntu w'umuswa izo zari beliefs za kera yari imyumvire ya kera uyu munsi umuntu yiga ikintu kizamugirira akamaro kizamuteza imbere hanyuma rero hari ukuntu ababyeyi usanga avuga ati njye ndi umuganga nta mwana wanjye ugomba kuza atize ubuganga cyangwa se azakore muri pharmacy nibura ibyo bitekerezaho iki umubyakwiye kubuza umwana kwiga ibyo ashaka ubundi hari factors nyinshi umuntu ashingiraho kugira ngo umuntu ajye kwiga ikintu runaka kugira ngo umuntu ahitemo kariyeri ye hari factors zituma ahitamo icyo kintu icya mbere hari
uko umuntu atsinda ayo masomo agendanye n'ibyo aziga ntago wajya kwiga science igihe ziba zarakunaniye mu myaka yo hasi kandi umuntu ajya habona afite amahirwe ntago wambwira ko umuntu azajya kwiga ubwo buganga igihe abona yuko gahunda wenda ihari nta shuri ry'ubuganga wenda rihari cyangwa se kuba ubuganga bishobora kuba binahenze ubundi gahunda ihari haba abantu bita ba guidance na batanga advice ku cy'umwana agiye kwiga ku kigo cy'ishuri uwo muntu yagakwiye kuba hari nkangaha hari umuntu wabihuguriwe ku buryo hari na system abana baba bari registered bakareba ngo ese uyu mwana yagiye atsinda gute amasomo hanyuma ukareba uko umwana yagiye atsinda ukareba n'amahirwe ahari hanyuma tukamworienta ukira aho ngaho uguramutse ugende wenda tuvuge nshobora kuba natsinze iyo mibare niyo shimi niyo biology ariko ntashaka kwiga MCB sibyo wenda nshaka kwiga rete nshaka kwiga indimi kuko mbikunze ubwo uramutse umbwiye ngo urangayidinga kwa ko wabonye ntsinda ibyo ngibyo ntago ubumbangamiye nduguga ngo igiye kugayidinga umuntu uhera ku cyo yifuza we kuko ntago ugayidinga uwo umuntu muvugana umuntu muhana ibitekerezo ushobora kuza ku ngayidinga ariko nkaguye ibitekerezo ugasanga icyo warugiye kunyoboramo nge siko mbyumva hagataho duhana ibitekerezo umunyeshuri no ugiye kumuyobora yaba umurezi cyangwa se uwo ngubishinzwe n'abantu babiri bashobora gufatana umwanzuro rero umwanzuro ushingira ku cy'umwana yibonamo kandi ugashingira ku bitekerezo umwana guhaye ukanashingira uko umwana atsinda ukanashingira kuri gahunda ihari niba bavuze ngo tugiye guteza imbere ubumenyangiro tugiye guteza imyuga imbere uwo mwana urabimusobanurira ndaguha nk'urugero abana iyo bagiye guhitamo ibyo baziga mu wa kane akenshi iyo bamanitse ibigo n'amasection baziga hari section yitwa tailoring kubera ko abana bafiteho image itari nziza tailoring ni ubudozi ubudozi bazi ko ari bwa budozi bw'abantu babuze icyo bakora bwa bundi umuntu wese yaba ari uwize n'utariza akora ariko uyu munsi hariho tailoring iri modern ugerageza kumusobanurira bari guteza made in Rwanda imbere turi kureshya investment abanyenganda b'imyenda icyo giyo eretse umwana opportunities zihari ukamwereka politiki ihari yo guteza imbere ibyo byose umwana arakanguka akavuga ati ah burya ubudozi nuko bumeze we yabisanishaga n'umuntu ubona ufite icyarahani muri karitsiye ugasanga aragarutse nagwa n'urundi rugero hari ibyo bita painting and decoration ibyo ni ibintu biboneka mu myuga ntago wabwira umwana ibintu byo gutera irangi ahita yumva ko ari ibintu byo gutera irangi bisanzwe bidasaba skills runaka icyo gere rero mubwiye uko bikorwa gahunda ihari ushobora kumuha guidance akabyumva akaba yajya kubyiga rero science ntago zigwa n'abahanga ngo imyuga yigwe n'abaswa ahubwo biterwa n'imyumvire abantu bafite kuri ibyo bintu reka tugushimire cyane murakoze reka bashimire mwese mwakurikiye Precision TV by'umwihariko ikiganiro Discover twa turimo turaganira n'abanyeshuri ndetse n'abarezi bo mu kigo cya Group Scolaire Kicukiro batubwiye icyo batekereza ku bijyanye n'imyigire by'umwihariko kuba umuntu yakiga iby'amasiyanse cyangwa se kwiga ubumenyi ngiro batubwira ko icyo umuntu yahitamo icyo ari cyo cyose gishobora kumugeza kwiterambere mu gihe ari cyo yumva kimubereye bagaruka no kubwira ababyeyi ko badakwiye guhitiramo abana ibyo kwiga kubera yuko umwana ari we uzi icyo azaba ejo hazaza reka mbashimire rero mbifurize kugubwa neza ukomeze gukora subscribe kandi musharinge ikiganiro kigira ahantu kure hashoboka reka mbashimire rero na Justine igihozo wase mukomeze mugubwe neza.